Bagaragaza Theogene yatangaje ko bijya gutangira mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu uwa mbere yabonanye nawe akamukorera ibi byose bahuriye kuri Facebook akaza kumutumira I Kigali avuye mu karere ka Rulindo bidatandukanye n'abandi bose bamukurikiye yabeshwe ko agiye guhabwa akazi nk'uko bagaragaza yabitangaje nabitangiye mu kwezi kwa gatanu mbonja ku rubuga bita Facebook ahurira n'inshuti bo haza kuvamo inshuti imwe y'umukobwa nyisaba ko izi Kigali tukabonana nk'abantu twari duhuriye kuri Facebook twamaje kuba inshuti mbo iraza turabonana ariko muri uko kubonana ibyari bigambiriye nk'ubucuti siko byagenze kuko byabaye ngombwa ko tukimara kubonana nahise mwiba igikapu cye na telefone ndabitwara twahuriye Nyabugogo turaganira nk'abantu bari bafitanye urukumbuzi ariko by'umwihariko nge ntago narwita urukumbuzi kuko nyina nifite gahunda yo kumwiba nta rukumbuzi rwa rubirimo namwizezaga ko mfite kampani ndimo gukoreramo niba nta kazi afite akaba yazi Kigali nkamufasha akabona akazi ntabwo ari ubu wenyine kuko kuva mu kwezi kwa gatanu mbitangira maje kubikorera abantu yego maje kubikorera abantu batanu Ku kibazo cy'ibikapu byinshi yafatanywe birimo amasakoshi y'abadamu ibikapu by'abanyeshuri yewe byari binarimo amakaye ndetse n'ingofero zigera ku 9 telefoni 9 impeta z'isezerano ibindangamuntu ebyiri amakarita y'ubwishingizi n'ibindi yasanganywe atangaza ko ibikapu harimo ibye aho yanatangaje ko byose byakorerwaga mu maroji aherereye mu gatsata icyo kubasambanya yahakanye ko yabanzaga kubasindisha avuga ko byabaga ku bushake agatangaza ko ibyo yakoze bitari bikwiriye ariyo mpamva bisabira imbabazi ni ukuvuga ngo ngewe tuvugana namwizezaga ko mfite kampani ndimo gukoreramo niba nta kazi afite akaba yazi Kigali nkamufasha akabona akazi ni muri urwo rwego rero yahagurutse nk'umuntu uje kureba akazi ariko ahageze asanga ibyo namwizezaga sukuri oya ntabwo ari ubu wenyine kuko kuva mu kwezi kwa gatanu mbitangira maje kubikorera abantu yego maje kubikorera abantu batanu Hano turahabona ibikapu byinshi ingofero bigaragara ko ari iby'abadamu byo uhurira hehe nabyo Bo ni ukuvuga ngo ibi bikapu koko harimo ibikapu bitanu by'abo bantu ndanabyemera kandi na telefone zabo nazo narazijyanye ariko nazo zirahari nta kibazo nubwo nakoze amakosa yo kugatesha umwanya cyangwa se nkanabambika urubwa ariko si ngombwa bitari ngombwa ariko ibi bikapu harimo ibikapu bishaje muze kubikurikirana harimo ibyo nakoreshaga mu rugo byari byaranashaje bibaye ngombwa ko mfatwa nyine kubwo amakosa nakoraga ubwo byose bihita bizamo ariko ikosa rwose pe nakoze ndaryemera ikosa nakoze ryo kwiba abantu kubashuka nkabakura mu rugo nkabazana I Kigali bagera I Kigali nkabiba muri make nkabatesha agaciro kandi bagakwire nk'abana bose tureba hari impeta Yego. Irameta ndangahuye muri banyirazo gute ko dufite namakuru ko wabasambanye. Bo, nuko uvuga ngo kukerekeranye no kubasambanye nacyo reka nkibasobanurireho. Urumva abantu bazaga tuvugana. Kandi mbemeza yuko baje mu kazi. Rwose ibyo kubasambanya ntago navuga ngo nabikoze ku ngufu twabaga twabiganiriyeho. Ahubwo icyaje kuba ikibazo nuko nyuma ibyo nabizezaga bitashobokaga bikaba ngombwa ko bahita bantangira ikirego cy'uko nabasambanyije kuko ibyo nabizezaga n'ubundi bitaro kuri nta byabaye ni ukuvuga ngo njye nabizezaga nk'abantu bazamutse baje mu kazi bahagera bagasanga ka kazi nababwiraga ntako ahubwo nkabiba nababwiraga ko baje hari kampani nababeshyaga itanabaho yitwa Global Limited yego noneho nkababwira ko ikora ibintu bijyanye n'ubwubatsi nkababwira ko hari dufite mu mwanya wo gukora kuri stock kuki wibandaga ku bagore n'abagabo twabonyemo kandi urumva n'ubwubatsi yego no kuvuga ngo umwanya nababwiraga naberekaga ko ari umwanya udasaba ingufu nk'abagabo nkababwira ko ari umwanya wo gukora kuri stock kandi ugakora wicaye ari ibintu bidasaba ingufu bisaba gukoresha ubwonko cyane abantu bako ari batanu mwaryamanye bose mwabikoreraga he oya no kuvuga ngo abo twabashije kuryamana ni abantu babiri ariko nabo twe twabiganiraho twabikoreraga mu gatsata mu mashamba nawe wigeze ndi biyo bya bwenge kugira ngo
uwo umusambaye ukamusambanya atabiba. Oya rwose ntawe nigeze mpibiyo bya bwenge. Ni nayo mpamvu nasabaga ngo habe hiperereza ryimbitse. Nibasanga koko iyo miti hari umuntu nayihaye. Rwose ubuyobozi cyangwa se itegeko rizampane gihanakire. Tubwire ni iki? Cyane byose urabyu nawe urabivuga ko wakoze icyaha. Nicyo urimo kwicuza ni iyihe message ufite uri gutanga? Ubu sahihinge ndicuza cyane kuko icya mbere nasebeje umuryango nyarwanda. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda dufite indangagaciro na kirazira ariko njyewe nazirenzeho ubusahihi. Ndi ikigwari, ndigaya, nkaba nsaba imbabazi umuryango nyarwanda, nsaba n'abaturage bose imbabazi kuko icyaha nakoze ni icyaha cy'ububwa, nta n'umuntu muzima akagombye gukora icyaha icyo nakoze. Bo mbere y'uko kwezi kwa gatanu nakoraga ibintu bijyanye n'ubwubatsi ndi umusharupansiye. Mbo byari biraka byo mu cyaro byo kubaka ku bantu barimo kubaka aya mazu agezweho y'ibisenge. Akazi kaza kugenda nabi nibwo nishoye muri ibi ngibi, ariko umuryango wo ndawufite. Nubwo tutamiranye neza kuko umudamu ntabwo tumiranye neza pe. Nari mfite abana babiri, umwe yitaba Imana hasigaye umwe na madamu. Ntuye mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakabungo. Mirongo itatu n'itanu. Nasebeje umuryango nyarwanda. Ni ukuvuga ngo mu Rwanda dufite indangagaciro na kirazira ariko njyewe nazirenzeho ubusahihi. Ndi ikigwari, ndigaya, nkaba nsaba imbabazi umuryango nyarwanda, nsaba n'abaturage bose imbabazi kuko icyaha nakoze ni icyaha cy'ububwa, nta n'umuntu muzima akagombye gukora icyaha icyo nakoze. Dr. Murangira Thierry Ruvugira Ribu agaruka ku byahuye bagaragaza akurikiranyweho, gusa agatangaza ko iperereza rigikomeje kuko nubwo bagaragaza avuga ko batana aribo gusa yasambanye nabo akanabiba, ngo mu ibazwa rye yatangaje ko ari uko aribo yibuka. Yafashwe kubera ibikorwa yari arimo, ibikorwa byo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato ndetse kwanduza undi indwara, kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Ibyo ni ibyaha mvuze bitatu muri bitanu akurikiranyweho. Ubwo uyu mugabo yashukaga abantu b'igitsina gore, akabashuka ko agiye kubaha akazi muri kampani ngo y'Abataliyani itanabaho, hanyuma akabajyana mu maloji akabasambanya, yarangiza akanabiba, ndetse bamwe agafata telefone zabo agakuramo amanimero y'abandi bantu akabahamagara yiyitiriye wa nyiri telefone. Ubwo ni ukuvuga ngo yacaga muri telefone imwe akagera ku wundi abikomeza gutyo. Kugeza ubu ngubu abo twakwita abahohotewe ni batanu, iperereza riracyakomeje kuko nawe ubwe nubwo avuga batanu ariko mu ibazwa rye avuga ko ari abo yibuka. So iperereza rero rirakomeje kugira ngo dutahure n'abandi bashobora kuba barahohotewe n'uyu mugabo. Nujya kumufata no kumuta muri yombi amakuru nayamenye. Amakuru twayamenye bishingiye ku kazi kacu ka buri munsi k'ubugenzacyaha, gutahura no kugenza ibyaha, aho twayakiriye hanyuma turakurikirana, tubona shene y'abo bantu bose ndetse nabo bemera gutanga birego kuko hariho bamwe batari barabitanze baracicetse. Uyu nawe arafatwa yemera icyaha nk'akuri yabivugaga, ndetse ubu ngubu dosiye ye ikaba iri bwoherezwe mu bushinjacyaha. Yafashwe tariki ya cyenda z'uku kwa cyenda. Uyu ni umwe tubonye ariko ni ibintu biriho, umuntu agahamagara abantu abizeza akazi bahagera akabambura, ni ibintu bibaho cyane. Nubwo gutumwa mu abaturage rwagwo rwo kugira amakenga ariko noneho nabo babikora nabo hari ubutumwa mu bagenda. Reka two kubivuga ko ari cyane ariko ikibandwaho ubu ngubu ni ubutumwa tubwira abantu bose ko bagomba kugira amakenga. Ntabwo umuntu uguhamagaye ukubwiye ngo agiye kuguha akazi agomba kukaguhera muri lodge. Ngira ngo umuntu aguhaye akazi akavuga tuzaze kuri office aha n'aha niho wajya, ariko kujya kubonera akazi, kujya gushakira akazi no kugahebwa muri lodge, urumva ko ari ibindi biba byihishe inyuma bishobora kubyara ibyaha nk'ibyo ngibyo byo gusambanywa,
kwibwa ndetse n'ibindi bishobora kuvukamo no kwanduzwa indwara zidakira. Tukaba tubwira abantu rero ko bagomba kugira amakenga, hari uburyo abantu babona amakazi ntacyo navuga sinava nta nzira y'ubusamo yo kugira ngo ubone akazi, uburyo akazi kaboneka twese turabizi. Inzira y'ubusamo rero niyo ibyari ibibazo nk'ibi ngibi. Tugasaba abantu iteka kugira amakenga, kutizera abantu nk'abo bajya kubahera akazi muri loji. Ababyishoramo bo murababwira iki? Ababyishoramo bo ntaho bazacikira ubutabera. Uriburi maso, inzego z'abaturage zirahari, turafatanya n'inzego zose batanga amakuru. Tukaba tuboneyeho no kubashima ubufatanye bagaragaza bwo gutanga amakuru, kugira ngo abantu nk'aba ngaba bafite umugambi mubisha bagezwe imbere y'ubutabera kandi ibintu bicike. Dr. Murangira Tsiera akomeza avuga ko ibi byakurikiranweho bikomeye, aho icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato gihanishwa igifungo cya burundu, mu gihe icyaha gifite igihano gito muri bitanu akurikiranweho ari cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, kuko cyo gihanishwa igihano cy'imyaka ibiri, bityo akazahanwa hakurikijwe ibyo azahamywa n'urukiko. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.